Salut mes amis, nizere ko meze neza aho muri hose, mbamo namutuje cyane nagoma muvuga gusa hari abantu benshi bareba ama video gusa ntibatere comment, comment zanyu zazikeneye kugira ngo tubibone uko mwa mwafishiganiro cyangwa se ibindi bazo mwa mufite gusa sinzi impamvu bamutuje cyane mbona benshi bareba ariko bakene batanga ama comment. So biba byiza cyane rero iyo namwe buri wese agize icyo avuga akagira icyo akora agakora share cyangwa se agakora comment kuri video abamaze kubona. Kumuntu mushyashya rero usuye channel yacu bwa mbere ndagushimiye cyane kuba wahisemo kandi ndongeye ndagushimiye kandi turagukunda. So ntugende rero utabaye umwe mu bagize umuryango w'Amahumbezi TV kandi subscribe gusa kugira ngo izindi videos zose cyangwa se ibindi biganiro byose tuzaducishaho bijye bikugeraho nta kibazo. So rero nawe ku muntu usanzwe uri umunyamuryango wacu ndagushimiye cyane kuko mwiza kudukurikirana umunsi ku munsi kandi nawe ukanda subscribe, like, ukanda share na comment kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza kuri support yanyu kandi turabakunda cyane. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro cyiza cyane kivuga ko ndagira inama naha abagore batangiza mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Usanzwe abagore benshi hari igihe usanga kubwira ko mu gihe ari kubona imibonano mpuzabitsina atarangiza biba bitewe n'impamvu z'uwo bashobora kuba bakoranye imibonano mpuzabitsina cyangwa se nawe ubwe ibyiyumvo bwe aba afite bitewe n'uko baba bayikozemo. So kandi rero biba byiza cyane burya iyo umuntu akoze imibonano mpuzabitsina n'undi mu gihe icyo gikorwa cyabaye neza kandi bose bakarangiza ni ikintu cyiza cyane. So nkurikirana rero kugira ngo byose uze kubyumviramo inama kuri wowe wa mugore we utagiranyiza ushobora no kumva ntacyo bigutwaye ariko burya ntago ari byiza. Ikintu cya mbere nakubwira burya mu mibonano mpuzabitsina ni ikintu ugomba kwishimamo. Ushobora kuba wagikoranye n'umukunzi wawe cyangwa se n'umwashakanye ariko burya ni ikintu kiguhereza ibyishimo. Nk'uko nababwiye imibonano mpuzabitsina iri mu bintu biturinda umuvuduko w'amaraso cyangwa se kurwara indwara z'umutima n'izindi ndwara. So biba byiza cyane rero mu gihe utabonye bya byishimo by'imibonano mpuzabitsina mu gihe wayikoze urumva ntago byaba bikurinze ibyo bintu. Biba byiza cyane rero iyo wabonye imibonano mpuzabitsina nk'ibyo bice bitatu nababwiye habamo gushaka imibonano mpuzabitsina, kuryoherwa n'igikorwa, kurangiza ndetse no gusubira mu buzima busanzwe. Rero ngiye kubabwira inama naho abo bagore batarangiza. Ikintu cya mbere nakubwira gishobora kuba gitera kutarangiza kw'abagore ni umuntu baba bakoranye imibonano mpuzabitsina uburyo ki aba yabigukoreyemo. Nk'uko nababwiye igikorwa kidusaba gutegura, ugategura umugore wawe mu byo ukora imibonano mpuzabitsina ukamutegura neza, kumutegura haba muri mind yiwe kwanza ugakora ibintu ku buryo ari bubanze kubyiyumva mu mubiri we akabyiyumvamo ndetse na bya makalese ibyo uzamukorera mbere yuko mukora igikorwa. Ikintu cya mbere rero ushobora kwirinda uri umugabo wirinda gushyira igitsina cyawe mu mugore mu gihe atari yabishaka koko, ubanza ukareba ko yashatse imibonano mpuzabitsina yagezanye ububobere mu gitsina cye hatose nibwo bizaguha kuba wakora wa imibonano mpuzabitsina watangira igikorwa cyo kuba wakinjiza igitsina cyawe mu gitsina cy'umugore burya nabyo biramufasha cyane kuba yarangiza. Ikindi kintu nanone rero nk'uko mubizi umugore ni umuntu uburyo utinda kuba yashaka imibonano mpuzabitsina, ni umuntu utinda cyane bigasaba ko niba uri umugabo ugomba kumenya umugore wawe igihe ari burangirize kugira ngo muze kurangiriza rimwe. Niba ubonye rero byanze muri kwa kundi muri mu gikorwa mo hagati ukabona wowe ugiye kurangiza kandi ukabona umugore aracyafite ubushake aracyumva ibintu agishaka ko igitsina cyawe kiba mu gitsina cye kugira ngo abe yabona uburyo ki arangiza. So ni byiza cyane niba uri umugabo ukaba ukuye mu gitsina cyawe mo gake ukagikuramo gake noneho ukajya ukuramo gake wongera usubizamo ukuramo wongera usubizamo kugira ngo muze kurangiriza rimwe kandi uko nababwiye uburyo byose ni mu mutwe ubu bwose n'umutwe wawe ho gato kugira ngo ukifata ukaba wifashe gato kugira ngo ube wakwirinda kurangiza vuba. Nubwo umugore we yabishaka kugira ngo igitsina cyawe kigume mu gitsina cye ariko wowe ugikuramo kuko ubuze ikintu uri kumurinda uri gushaka ko muri buze kurangiriza rimwe ukakomeza umukorera gutyo kugira ngo mwese muze kurangiza rimwe nturangize imbere y'umugore wawe kugira ngo bibe byiza cyane. So ikindi kintu nanone rero ugomba kwitaho nk'uko nababwiye ugomba kumenya neza ko uzi umwanya umugore wawe ari burangizemo igihe afata kugira ngo nawe wabe icyo kintu uza gukoresha kandi nanone ukamutegura bihagije kugira ngo uze gutangira igikorwa mu by'ukuri nawe ageze kure yumva agishaka cyane. Hari abagabo usanga akenshi niba ashaka igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntazi yaturutse ahise afata umugore we ahise ntamuteguye
ahita akora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Muri icyo gihe rero wabikoze gutyo, urumva ko umugore wawe araza gushaka imibonano mpuzabitsina, araza kugera cya gihe cyo kubishaka cyane, wowe wenda kurangiza, kuko abagore baratinda. Ntabwo uri umugore uzagifata ngo ubifatiranyije ngahise bishaka kuko ngo wamushyize igitsina cyawe, oya. Ahubwo we azajya mu cyagihe cyo kubishaka, wowe ugende kurangiza, kandi uko ni uko mwica wa mugabo we. Nawe rero kugira ngo umugore warangize, nawe ugomba kubigiramo uruhare, kandi nawe ukumva ko ugomba kumufasha akarangiza. Nk'uko nawe wumva ko wishimye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ni uko n'umugore wawe wumva ko nawe agomba kurangiza, kuko ni igikorwa cyanyu mwembi, mwese mugomba kwishimana. So nawe rero uri umugore, mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina birashoboka cyane ko ntago uri muri mudu, ntago uri muri mudu yabyo, ariko ni umugabo wawe yakubwiye icyo kintu, banza umusabe ko mutegurana. Ntiwemere ko umugabo wawe mukora imibonano mpuzabitsina mu gihe wowe utari wumva waba ready, waba capable yo kuba wakora imibonano mpuzabitsina, kuko burya ni ikintu kikwica, birakwica, uraza gushaka imibonano mpuzabitsina mu gihe umugabo wawe yigendeye, mu gihe mwana icyo gikorwa, kandi ntago ari bukwemerere kuba mwakomeza. Hari abagabo benshi usanga bakora ku imwe, akumva irahagije, akumva nta yindi yakora. So wowe rero mujye ari burangize, urajya washaka igikorwa. Rero wowe uri umugore, irinde kuba umugabo wawe yavuga ngo ajye gushyiramo igitsina cyiwe mu by'ukuri wowe wumva utari wabishaka. Nta kintu na kimwe uri kumva mu mubiri wawe cyahindutse, byirinde kuba wabikora. Ikindi kintu nanone rero, mujye uri umugore, mujye muri gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe, ikindi kintu wakora kugira ngo ibintu bishoboka byawe neza urangize, ni uko mwiyumvemo. Hari abagore benshi akenshi ugasanga umugore akora imibonano mpuzabitsina n'umugabo, mu by'ukuri ntaga mukunda, ntaga mwiyumvamo, cyangwa se hari ikindi kibazo mu mubiri wo yiyumvamo. Oya, kora imibonano mpuzabitsina wumva ko umutima wawe uri aho ngaho, reka kubunza imitima. Niba munafite ikibazo, mubyibagiwe, wumve ko umutima wawe uri aho ngaho mu icyo gikorwa gusa, wumve ko ari cyo cyonyine uri gutekerezaho, kandi birushaho kuba byiza cyane. So hari abantu benshi nanone rero usanga ku kintu cyo kutarangiza giterwa n'uko hari umuntu umwe wigeze kubana mu rukundo. Akenshi muzi ko kandi bibaho cyane, nta muntu uwo muri kumwe ubu ngubu nawe yari afite undi bakundana mbere, ntago ari ubwa mbere. Ni kenshi uzasanga umuntu ahuye n'umukunzi we bwa mbere aba ari we babana, kuko icyo gikorwa nk'uko tubisikemerewe cyemerewe abantu bashakanye bagize ingo. So nta narimwe uzabona umuntu mwakundanye bwa mbere ari we birangiye mushakanye. Hari umuntu mukundana bwa mbere mu rukundo, mugacana mu bintu byinshi byiza cyane bigushimisha, ku buryo utabyibagirwa n'ubuzima bwawe. So rero bikaba ngombwa ko ushaka umugabo cyangwa se mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ukumva wa muntu ntaga kuryohereza. Wa mugabo yakoze ibyo byose nakubwiye, yakoze ibyo byabaga, ariko wowe mu by'ukuri uri kumva ko nta hantu uri kugukora, ntabwo uri kumwiyumvamo, ntabwo umukunze. Oya, ntabwo ari byo. Wowe koresha wumve ko uri kumwiyumvamo, koresha ibishoboka byose umwiyumvemo. Kandi nanone ikintu kinini nakubwira, niba byanze jya mu bitekerezo wumve ko ari wa muntu muri kumwe, wa wundi ukunda. Jya mu bitekerezo ukoresha ibyo byabaga, niba nta kintu ikintu cyambere ushobora gukora, ushobora gutekereza uwo muntu muri kumwe mpuzabitsina ibintu byiza mwacanyemo. Nta bantu bagura ibintu byiza bacanyemo cyangwa se akantu keza gukoreye, uragatekereza, gatekerezaho, cyangwa se nushaka niba bikunaniye ukurure wa muntu, umukurure mu ntekerezo usinziriye, ukurure wa muntu mwabanye mu rukundo bya bintu byiza gukoreraga, wumve ko ariwe muri kumwe mpuzabitsina kugira ngo ube warangize. So uri umugore nanone ikindi kintu rero wakirinda, irinde ko umugabo ushobora kuva hejuru utarangije, ntabwo ari byiza, birakwica, kandi bituma udakunda umugabo wawe, ntabwo umukunda mu gihe yakuvuye hejuru utarangije. Musabe ati sheri mbabarira, nubwo urangira ko nanjye mfasha ndangize, nanjye ntabwo ndangije, burya ntabwo ari ikintu cyiza ku mubiri. So ibyo bintu rero bigira ingaruka, ntabwo ari ikintu cyiza cyane. So biba bifite ibintu byateye kubaho kuba utarangiza, ariko ugomba kubyirinda kugira ngo nawe ube warangiza. So igikorwa ugomba kumva ko nawe ugomba kucyishimira, kandi mwese mugomba kucyisangamo muri babiri. Rero uri umuntu w'umugore, kutarangiza ni ibintu bibi cyane, nk'uko nakubwiye bigusigira umunabi, bituma wumva umugabo wawe utamukunze, umugabo imibonano mpuzabitsina ukumva ntabwo ari kukuzamo, ukumva n'ubutaha ntabwo uzamukora igikorwa, cyangwa se nanone hari ukuntu akenshi bizakubaho niba utarangije mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Hari igihe uzajya kumva wumve igikorwa cyarangiye, wumve biragarutse, wumve ushatse imibonano mpuzabitsina noneho cyane. Wa muntu ntimuri kumwe na mudu yayivuyemo yigendeye, cyangwa se muri kugana ku bindi bintu bisanzwe, wumve noneho wowe ugiye washaka igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Kubera iki? Yakuvuyeho utarangije, kandi urabizi neza ko utarangije. So
wowe koresha ibishoboka byose rero akuveho urangije musabe akuveho urangije ko burya biba byiza cyane kandi nanone ibyo bintu bizagutera niba uko imibonano mpuzabitsina nkurangiza bizagutera guhora wumva uri wa muntu ushaka imibonano mpuzabitsina birica cyane kandi nanone ukababara mu kiziba cy'inda niba uri umugore udakunze ukunze gukora imibonano mpuzabitsina nturangize ushaka kumva ko muri wowe nta kibazo kindi bigutera ariko mu by'ukuri karibwa mu kiziba cy'inda ntumenye ko ari ibyo nkumenye ko ari byo byabiguteye so nabyo bitera rero kuribwa mu kiziba cy'inda ikindi kintu nanone gitera kuba umugore umugore utarangiza none ababura umutwe cyane ugasanga niwa mugore uhorana umutwe yatu umutwe urandya kandi kose uti umutwe urandya akanywa amaplastamol bikanga agakora akabindi miti byose bikanga ariko mu by'ukuri atazi ko utarangiza byamuteye so kutarangiza rero ni ikintu kibi cyane kigira ingaruka ku mubiri w'umuntu niba uri umugabo ugomba kumva ko umugore wawe agomba kumufasha akarangiza nawe uri umugore ntabwo ugomba kwemera ko umugabo wawe akuvaho utarangije kandi nanone niba hari ikindi kintu kigutera kuba wumva ubabaye koresha bwabaga ubashe kwirengagiza kuko mu buzima hari igihe usanga umuntu yahuye n'ikintu kibabaje mu buzima pe cyamubabaje ku buryo wumva ko n'ubuzima bwe bwose nta kindi kintu cyamushimisha ariko mu by'ukuri akumva ko kugira ngo yumve anezereho gato nuko ashaka umugabo rero niba ashatse umugabo ni ngombwa ko kandi itegeko ko n'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ugomba kukishimira ukakishimira ukumva ko ari ikintu ugomba kujyamo umunezero so rero irengagiza ibyo byose bikubabaza irengagiza ibyo byose wagiye ucamo mwumve ko ugeze mu gihe cyo kwishima kandi wumve ko ugomba gushimisha umubiri wawe nk'uko nababwiye rero imibonano mpuzabitsina ni ikintu kirinda umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara z'umutima ugomba kukishimira rero kugira ngo ukore ibyo bintu byose ntukagikore kugira ngo ushimishe undi muri kugikorana wumve ko wiyishimiye gusa kubwira ati njyewe umugabo wanjye yakinsabye sava reka kuko ari byo byanzanye kuba ari byo byatumye mva mu rugo kankimukorere ariko mu by'ukuri njyewe ntabwo kiri bunshimishe oya ntugatekereze gutyo ukumva umugore yarabyaye ariko mu by'ukuri ntagashimishwa n'icyo gikorwa oya nawe wumva ko ugomba kwishima kandi nawe birashoboka ko wakwishimira icyo gikorwa cyawe waba urimo so rero ita ku bintu byo kurangiza wumve ko hari icyo wakora kandi no mu gihe byanze ukifasha mu gihe umugabo wawe yagufashije bikanga nawe wakifasha n'umugore kugira ngo ube warangiza rero ibyo bintu ni ikintu cy'ingenzi cyane burya umugore utarangiza niba utarangiza ukaba wumva ko muri wowe nta kintu biguhinduraho ariko umenye ko nyuma bitinze cyangwa se bitebutse bizakugiraho ingaruka biba byiza cyane rero iyo urangije nawe uri umugabo wunkurikiye wumve ko umugore wawe ugomba kumubaza niba yarangije kandi ukamenya neza niba yarangije kugira ngo umurinde kandi wumve ko mwese mufite izo nshingano zo kuba mwaryoherwa n'igikorwa byose bikagenda neza izo nama rero ni inama nagiraga umugore utarangiza uburyo kiyabigenza izo mpamvu rero nanone nakubwiye ni impamvu ushobora kubutuma utarangiza ariko nanone nakubwiye uburyo ki ushobora kubyitwaramo byose kugira ngo ibintu birusheho byagenda neza umugabo wawe ni mu gihe agufashije bikanga nawe uri umugore ukwiye kwifasha muri wowe kwifasha uzi ikintu kigushimisha muri wowe mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina uzi ikintu umugabo wawe agukorera kugira ngo urangize nacyo urakimubwira ntumutinye mu gihe muri mu gikorwa mwati nkorera kino kintu ku buryo narangiza kandi nanone niba yarangije ukabona agiye kukuvaho wowe utarangije mubwira ati buretse gato nayo ndangize mfasha nayo ndangize kugira ngo nawe wishimire igikorwa rero ndabakunda cyane mwe mwankurikiranye izo ni inama nagiraga abagore ndetse n'abagabo uburyo mwabigenza neza kugira ngo mwese mwishimire igikorwa kandi mwese mube mwarangiza igikorwa mukabigendamo neza rero hari ikintu waba utasobanukiwe cyangwa se wifuza kumenya komenti hasi kugira ngo byose birusheho kugenda neza bye ndabakunda cyane nawe utaha.